Ukuntu abagenzi bakomeje kubura amazi. Cyane cyane, genda, ndabona bino bintu bigiye kuzabivamo. Hasi umutipe ko yaguze igare rishyashya ntagure inkweto. Mani, mujye mubega mwagiye mukarya. Ariko cyaba mwana. Barya icyo usanga bakora. Ubu se ko naguze ikanzu, ubona mbaye? Ni ikanzu, ino si ngiyo ni akazi, mani. Uzi ibyaningisha ahubwo njyewe. None dore ikintu kimwe. Umve sha. Mwana. Aho nawe ndabifite. Nawe ndabifite. Ese waza umbwire. Ibyo ni ibintu sha, ibyo ni ibintu. Namwe mwikora ibyo kuko ntayo Umuntu uko mfite, waguze kuko ntayo mfite, karasuzuguye, genda ndemye. Mwebwe buriya sinzi ibintu bamurimo, mwebwe sinzi ibintu bamurimo. N'abagenzi rero nabo byabaye. N'abagenzi byakomeje kwanga. Noneho genda arangira uyu munsi ararasohoye pe. Sinzi rwose, ararasohoye pe. Urihangana, none niba wariye nabi wabigenza gute? Canja nabi se mwana. Ariko rero mu ndaya, wenda kuzi. Akunda indaya do, noneho kakanuza bafunguye ejo bundi umusore niho yarayendagaza n'ipine y'imbere yayikuyemo maze yanayiriye. Tuzakura mu kazi. Reka mbihorere Ahubwo mwebwe, reka agomba kuva mu kazi. mbihorere. Baradusebeje. Ubundi Nta nubwo abanyonzi aherutse koga. Ubundi naba narakoranye n'abanyonzi nkabazo, ubundi bakorana n'ibyana byabo. Abakoranye ryari se? Bakoranye nabo ryari? Ukavuga ko hari ikintu Oya, kizajya. Uretse kwiyemera, abakoranye nabo ryari? Ubundi dore ibi ngibi uraribona, ubundi iyi ngubu ugize gutya. N'urukweto rwavuyeho ruri we. Iyi ni akazi, ibi ngibi nishyamo vitesse. Mbega inkweto barayisi niduru. Ntabwo wowe uri mu bwenge rero Izo sasa. nta sipiro. Kuri inkweto no kuri ariko wagira ngo Iyi ngiyi niyo Nta n'abanyonzi. kwagura vitesse rero. Oya, aho nta ishyira. aho nta iyo nta sipiro. Fasha igare mbanze nigire ku mwana mwana. Fasha mwana. Wajya ugura sitade. Ese ndebera. Wajya ugura sitade. Ako kwe. Ari umuswera itanyaye bitarangiza. Wagira ngo yanyaye ku rusinga, yanyaye ku rusinga sha, yanyaye ku rusinga. Asha, ibyo myifuriza agiye nta nubwo byambaho buri. Mashabona byarakuvanze pe. Sha, mwagiye mureka Kandi ibindi ni by'umwana. ukubera kunywa Ahubwo igihe ikintu cya mbere nyine ikintu cya mbere igihe nyine ni umugeni wajya unywa. Uwihuta agenda wenyine. Uramukura he? Uramwiha? Byaragize. Aro aro aro, abagenzi muri radini tugende. Cyane, urabona hari umuntu agiye kuza. Uragenda se sha, uragenda. Tora ako bazajya witora. Atagiye witonda mwana. Mwana, none se njyewe ikibazo Uko twabanje hano hasi, ibi ngibi urambaza igiciro, mbaza urugendo. Nyine urugendo urangana. Urugendo ni 300. 300, 300 se urahije? Ata nyibwira, iyi ngiyi irangana naryo mbona ryanguhaye. Iyi ngiyi mani 2000. Iri kandi cyane. None se ntabwo uribona ma? Nyamara ushaka waza. Namwe abagenzi murabahaba no mwitwarisha, baramwitwara, baramwitwarisha. Jyaho desa mani. Kugera nubwo ntwara abana mani. Jyaho desa, jyaho. Ngira ngo uriho ujyanire igitabo. Oya, jyaho. Ugenda kujyana igitabo. Jyaho twigendesha. Genda. Jyaho twigendesha. Ndakujyanira ijana. Oya, byihorere, oya mani. Ijana, ngwino icara aho tugenda. Rwose nta ntacyo. N'ubundi ndashaka gutaha. Ngwino 25, ngwino 25. Oya mani. Ngwino gukoresha umwana cya kintu. Nawe wari wakubose. Zeni zihuse waje. Kazana iby'ubucuruzi. Zeni sura afite nawe afite mvura ku isi. Sitro yanjye. Rero urugendo 1000 nata kujyana ubyibone n'ubundi. Ubwo nutayama nzatume mama wawe mbari we. Ariko usha mwabuze icyo gukora. Mwabuze icyo gukora. Nagukubita hasi Ubu urakijyana. gatandatu. Ubu urakijyana, ubu urakijyana. Ariko mani. Aho sha. Ariko mwana, ubu se narwo turabona abagenzi koko mwana? Ubundi se ubu ngubu wowe urimo uraza ugaca umuntu 25, 25 yagura iki mani? Fasha nongere njye kwicisha ngo kunyara. ndende atangurangira. Fasha nongere njye kunyara. Nk'ibyo bintu. Fasha nongere njye kunyara gaswe. Nawe uyu muntu none harangwa pe, arangwa, ndabigenza gute? Yababa we mwana baye we, arangwa no mu mujyi, arangwa no mu mujyi. Yababa we, ubu igare koko ngiye kugutegera igare ubu ngubu ryo ryoroha kugeza. Oya, wajya unywa resi, ujye unywa resi. Bisinda cyane yewe mana, sha inzoga burya koko bazivuze ko ari mbi koko. Uyu muntu wanjye none hora sha, nubona urukizi rw'uyu munsi ntuzongere kabisa. Atusha ajya no kunyara ndabyora, ubundi se nzajya nyara? Akoze ubundi mana, ubundi wowe, ubundi ariko nawe rero ntabwo uri sérieux pe. Niyo mpamvu muri iki gitwe cyawe harimo ibintu biburamo. Man, njye rero ibintu simbikunda, urumva? Ehe. Mu gihe urimo kunkubita, ninde yakubwiye ubundi njye unkubita warambya? Uzi ko dusangiye akatari? Niba tugasangiye se Kumvikana wowe mba ntazi niba ibyawe. tugasangiye ubucuti tudasangira ku ipira, ngo umpamagare niba ugiye kurya, ngo ubwiye ngo mvumye. Akitonde man, ntabwo njye nasangira nawe man. Ariko Njye ntabwo nasangira akazi n'umuntu udasangira n'ibiryo. Ubwo nkawe uzakumva. Uhora uzahera mu dukanzu. Uyu munsi urampa ibiryo. Ntabyo nkuha. Uyu munsi urampa ibiryo. Ntabyo nkuha man. Wanywa iki? Nzakubure koko, nzakubure. Sha jama, warwaye benshi pe, uriya ni umushobora, ndamenya ko. Ntabwo twara. Niba si umugenzi, ntabwo nakazi. Ntabwo ndwara ifiji nka ziriya man. Hatazagira umuntu ugira. Andebera nk'ukuboko yuba. Ubundi wowe wanyweye za yose? Wanyweye za yose. Ariko shaka itonde, itonde, itonde. Umva se. Kizanamo cyane. Fasha nkwereke, fasha nkwereke, fasha nkwereke. Ariko se man, Uri mu biki? Mutanyicira mbese umuntu. ibintu byo gutwara, byo kugira ngo ariko se man, ubundi Nta n'inzongera nta ki. Oya, witonde, witonde, baze ngutegere dada. Yarashoboye. Uyu muntu urabona nyine. Njye ntabwo urambona ngaha. Wandike ipine wa muntu, wandike ipine, wandike ipine. Uhagaze hano ku ruhande. Wandike ipine. Banza ubundi wo ku buzima, wowe uwo murwayi umujyanye. Uyu murwayi umujyanye. Tega wumve. Uyu murwayi urimo kumujyana, iteka ryo nkubaza. Ceceka wumve. Esha. Jewe ndamutegera rwose, dore urabona ntabwo. Uba wowe uhagaze gatoya, mbanze nkutegere. Tubafashe bate bakiriya? None se uyu muntu ndashaka ko mumunjyana. Ariko uyu muntu banza umuhugure. Aya, nimufashe rwose. Wasi. Mumunjyane. Ahubwo umuntu apfuye kare, ahubwo niwe ntiwamenye. Uyu muntu yasinze, ahubwo si no gusinza byamugeze mu What type of plane? Ubusazi. This is plane. Mumujyane. Arajya he? Akajya ingera. Shaka nawe butware pe cyane, birahumura kabisa. Ntabwo twara abasa, ntabwo Amana, yasinze. mujyane, mufashe, mujyane, ati taza kudupfikiye gupfira. Wamujyanye mwana. Oya, naho najyana nawe nashyira wowe se ko wapfuye kare, ugenda twara. Urayishyura 2000. Urambuye, genda. 2 urayafite? Nka bitatu, niba 2 yawe nka bitatu yishyura nka bitatu. Icyatanu. Mutware. Nawe najyana. Njye ntabwo njye ndi nawe mu kazi. najyana. Njye ntabwo ndi mu kazi, muheke. Hasi ubu ndabigenza gute noneho ko? Njye ntabwo ndi mu kazi, wumva? Yishyura. Wetin be this? Wetin be wetin be this? Wetin be this? None se Jesus, Pastor wafite Jesus, kode? Jesus. Mu mutwe se? Jesus. Blood of Jesus through my head dey go inside this place. Arategera umuntu uri umusazi, nawe uri umusazi, waretse mugenzi wanjye akagutwara Ngaho muri umusazi. mbwira nimero nkwishyure basi kode yenda. Oh boy, this baba don. Zana nkwereke. Make I just soft. Ni gare rirategetse aho Ikintu cyawe. Ikibure cyasize ubu. Amazina nicyo gitera yemeza umarira y'ibanga, nta magambo ndi kumwe nawe. Ntabwo Ushaka kunyagura. Reba, kiba cyicara mu masera, ahubwo jya mu mwumve mu mwuka ahubwo. Shyira amaguru mu masera nkwereke. Yagezeho, yagezeho, mumujyane. Ushyira ku igare tugende kare. Kandi Imana njye nakujije ko kuzana ibintu by'ibisazi bya data ubu mugiye kujyana, njye nta kintu kindebaho, mujyane Mana nyagasani. Ni ryari gutunga urutoki? Ni ryari gutunga urutoki? Fasha nkwereke. Ariko se Ni ryari gutunga urutoki? ufatura mu buzima. Ni ryari gutunga urutoki? Egera wiyemera kuntunga urutoki. Itondewe, nzagutunga ntabwo ntakintu. Kuntunga urutoki, urumva? Jewe Mana, ubundi watangize. Yingegerayo, yingegerayo. Toto byari nakubwira ubu nawe nagupfana, ibyo ntibindeba, ibyo ntabwo bindeba ko. Ubu nkawe uba wumva uri Ntaye gashobora mujye kwitwara muri bwiriki, rebe byari nakubwira. Njyewe niteguye kurwana, nkwereke. Ehe, uri ufite. Urabona ko ushaka kumvira ku igare. None se ntihagire umuntu akwira ku igare? Mwitonde, mwitonde. Ushobora kumvira ku igare wanjye. Ntabwo ndisubiraho jewe, ni ukuri kw'Imana. Uzasibe. Abo bari bantegeye, jewe bari bantegeye. Uzasibe ngenzi kuri. Ngiye kwigendera, musigara mu byanyu. Icara ku igare tugende. Dore ndeba aberekera mu mwuka wowe. Ushobora kundisha umunyururu nkahita nkwica. Mana nyagasani, ni koko. Bantu b'Imana, Umuntu ni umuntu munini, ndetse Mwantabaye. wamujya rekera Yesu. Mwantabaye. Njyewe ibintu mbivuyemo kandi igende. Mwantabaye. Jewe nyikonyoze. Yesu, ese umuzimu wagiye muri mbirasi? Ye baba we, ndawokamye. Nkuyemo akanjye karenge pe. Imana, ubundi Asha kurimo kunywa nk'undi urimo kujya he? Ubundi uba muzima, Mana, uba muzima. Ntabwo Uba uri muzima, uba muzima. Reka njye kwirebera aho byabereye. Reka njye kureba aho byabereye. Urajya he nyine? Njye ndimo kujya kureba Sibo Nation. Sibo Nation. Wowe urimo kujya kureba iki? Jya ubwipaye. Nguju. Ngujipaye. Nije nguju. Ni wowe nguju. Ni Ntabwo wangujira agakanzu, wowe agakanzu muri Nije ubu bwawe. nguju, dore. Itonde wowe. Reba. Aya nanjye reka ndebesha. Wabibonye? Ni ngucu. Ni nguju. Ni ngucu. None Kora subscribe. Itonde wanjye, ejo wanjye cano twika, Mana. Ubwo rero nawe mubwire. Nanjye ni Sibo Nation. Nawe Ni Sibo Nation. Dore mbikwereke. Wabonye? Nanjye niho nari Dore ngiye. Baba, Sibo Nation. Wabonye? Sibo Nation. Iyi ngiyi rero ikintu mbasaba ni ugukanda Gukora subscribe. subscribe. Nanjye ndayiguha. Ibyo ni byo. Nanjye subscribe. Nanjye nakanze. Nawe mushayire. Nanjye ndagusharinze kuba WhatsApp. Muze mwiruka. Ndagusharinze. Zawe muze. Ikintu tubasaba ni iki? Gukora subscribe, like, share na comment kuri buri munsi. Sibo Nation na Nguju Ipa.